nyine umuntu ari inshuti n'undi baba afite ibintu byinshi bahuriye ho kamemo nawe urabyumva sibyo se oya byo ntago byumvikana tutravo iyo mugabo ramunsi ntago umuzi byo mugandura urabona sitari mwisamo siba mutaje kwigana nawe mugabo adashaka yinjirano ariko wa mugabo uziko dufitanye ibibazo uziko muri no minsi twe tumaze iminsi twibwe none muraze mu rugo rwacu kuruvogera uko yabone ubu ni wasanga uyu mugabo umuntu ntiyamukije nawe waricaye uratuza ntawe kumushaka ubukwe kumushaka nawe mukaganira beti ntabwo ugomba kubona ko ugomba kugira intambwe ya mbere ntuzi ikintu yabaye ntuzi icyo wamukoze nawe uricaye uratuje utegereje ko ari wazaza none natangiye kwandikira imigani anyu yaba sempa yaba nawe ni muri inshuti urumva yabana muharane tu aya gusa ariko nawe urumva ko byumvikana Sauri kwa vitu mvika? Iyo mvika kuko nina ufiti chumri kuruwa nila. Nje njine uza nyishuza kano kawo. Sechiwi, sechiwi wei. Nje njine uza nyishuza kano kawo. Nje enda yuko emele mwono mwono mwono. Wendo kango nje mwono mwono mwono. Fiti haka mfiti. Nako gurele mwono mfiti kaya. Mvye mwono jendo. Wana samoto. Ya wa, tawatu mfa. Singi kwa nache. Ya nje ngo kabisa. Na uvu hundi kabisa. Ewan, mumarane tu. Eh, kana mahirwe basa. Ndabwo n'unyifurije amahirwe yo. Kabisa. Unyifurije amahirwe. Bese kubize ko mwemera, uramutuko nakino yangurira, aho kubiye kungurira urumva nashimira kabisa. Wowe n'utundi tudiro nzajya ngukenera, nzajya ngukeneramo kugira ngo uje kubanteranyiriza mbe gumfashe nk'umuntu umuvandimwe, umuntu w'inshuti. Uzamfashe kabisa. Ako utabaje mifungo. Nta kibazo nzagura ibyo usaba byose. Ariko bwa bantu buzigere buba. Nje nicyo ngusabye. Kabisa. Ubukwe bwabo ntibuzigere ubanda kwinjiza. Uzamfasha. Nje nzagufasha wowe uje ugende utegure neza ne nubwo uzajya mpamagara ifungo rihari. Kabisa. Sepi. Uriya mari hehe? Mugore yaranyo bayi. Mbazo uriya mfeyi. Ngira aho ninde mugore we? Ndi umugore yakwe mushiki we. Eh, ukumva rero ko ngomba no kugenzura aho uriya mari? Nose ko nakubaza akupi. Kubona ko uriya mzamu wanyu w'imbazo. Ahubwo niwe wakamenya hano. Ku buryo ukubaza ngo uriya mari hehe ndi ndi ngukuru w'ikibazo. Ndamaze kurambirwa. Ikigaragara cyo nyine aho gufite ibindi bintu byinshi cyane kuko ntabwo numva uburyo kikukubaza William ari cyo kibazo cyo nyine cyatuma uhitura juma mahoro simbira gucyo kukubaza ngo William ari hehe ni kukwima mahoro Ndiye si muje no kumenya twenda nyizanga cyangwa iyi telefone iki kuba nari kubaza nk'umuntu ari cyangwa uzenguruka zyose mushake ni mu rugo w'umusekirite wanyu Kumushi kufite noneho sinakandare. Ubusubiye nkubaza ikindi mawumbwiye ibiki? Ese ushobora kumpa amahoro ukagenda? Ngenda njya hehe? Cyo ngaho ngwino hatere. Ariko urabona kuko yatari ari ikibazo. Uvuyirinje kumbuza n'akazi kanjye nibereye. Kukubaza William ari hehe? Saa tanu n'igice. Mutwaye ntari mu gutegereza abantu bararya cyangwa barya, sibyo? None usanze niyo no mirimo yanjye utangiye no kunsakuriza. Ushaka kuma mahoro ngikore imirimo yanjye ukagira ukajya gushaka umugabo wawe. Umva ahugize kuri icyo si cyo kibazo cyanjye rufite. Ariko ufite ibintu byinshi mu mutwe wawe. Umva ahugire kuri singe nakubujije. Umva kuri kuri umugabo wawe cyangwa se na seri wawe. Umva. Yo kuba ngiye ndi kuri umugabo wanjye. Nta uhari nabigizemo kugira ngo uri aho ngaho gutyo gusa byatuma ungirira umushiha n'ishari ukavuga ibintu byinshi cyose nabi byari byo urumva gahunda ufite yose narayimenye urumva ukwesha uburyo bwose undandukaye n'umugabo wanjye ndagira ngo umbwire ngo ntaye uzageraho urabyumva neza arankunda ndamukunda urabyumva neza uko byagenda kose uri mushikiye nka umugore we nta kintu kimwe wakora Yes! Wowe ugira urukundo? Ndabona ugira urukundo. Ndabikiranye ne? Nagira ngo ubwire ko gahunda zawe zose nzizi. Imigambi yose ndayizi. Kuko mwanditse kampani mukayirya mukayihinangiza. Ni ko ushaka no kutwira imitungo yacu yose. Gahunda zawe zose ndazizi kandi nzirimo. Iminsi mike ngo hari iminsi mike nka gushira hanze nka kwanika. Ntugira ngo nanane ko guteranya na William. Sibyo? Iyo nshaka guteranya na William ngo waragiye nta n'ibyumweru bibiri uramara muri uru rugo. Urayumva? Njyewe pisi ujye nyitondera.
Ubwo wenda nyine wabibonye gucyo ahubwo ikintu wakora nge numva wakora no gushakisha Chanel akaba ari we muganira umwana se umwana se yamusigiye nge nabonye umukecuru nanze kwirwa ngira kuganira naye icyo nshaka nuko wenda nawe umwana wahagiye kukorora munsi wahagira gucyo ukamubona umubonye byaba ari byiza cyane kuruta kuko nabonye ni umwana mwiza cyane n'ukuri twagerageza uko dushoboye Nana nje kintu nzakora nzagerageza gushaka Chanel ari we tuvugana. Sibyo. Kuko nje nta numva nta n'ikindi kintu nabikoraho. Nzashaka Chanel tuvugane wende uko umwana wamubonye nyine n'umwana wahabineze nyine wagize Imana uramubona uzabwire nawe barangira ari we zagerageza kureba umwana wawe. Nje numva ari byiza kurusha. Kibazo nago nzu muryango habineza. Nge buriya nanaza natekerezaga ko ushobora kuba muri kupino habineza. Ushobora kuba wari umuntu wahabineza wa hafi nge nakoranye na habineza igihe kitari gito urumva niho hano nari muzi habineza yari inshuti yanjye gushyo ariko ibintu byo kuvuga ngo imiryango ye hirya no hino ntabwo nari mbizi yesi n'uwo mukobwa twita naramubonye pe nawe twarakorana urumva amaze gutwita habineza aramwihakana ahubwo hagukomeza agakunda we yateye inda akomeza kuza kwihatira kuri njye nawe ubundi nta kindi kintu gikomeye nzi kuri habineza nanjye ubwanjye so ikintu wakora no gushaka umuryango habineza wenda ukazabereka uwo mwana ari wenda bakazareka kuvuga ko habineza yapfuye ntacyo asize bakabona uwo mwana gusa ngiye ugitekereza nari mfite rero nuko uburyo nabonye umwana ukeneye uburere n'umwana ukeneye ubuzima bwiza ese ufite umugore ndacyari ingaragu ariko bambe wari inshuti nziza pe wari inshuti nziza niba warafashe umwanya wawe ukajya kaje gushaka umwana w'inshuti yawe wari umushuti habineza kabisa
ubwo nyine nawe ntihagira icyo uzajya ubona usajya wenda ugenda ufasha uwo mwana cyangwa bigire gute ako ngiye se byaba byiza ariko ngiye mwifashishije nukuri mwifashishije kuko none se singiyewe sinzi umugore wabi neza ntabwo nzi umuryango icyo nabashije kumenya cyo nzi wowe Ange nkamenya n'umwana nta kindi kocha petirwo aha kunde bugiye kunjyana hano kure cyane kandi mu kazi ariko nda nubushaka gutembera aho oya ntembera kandi mu kazi ndi mu kazi ntago n'ubu nakubashye kugira ngo nze numve igitekerezo cyawe wegira ikibazo ikumwe nanjye nta kibazo ikibazo kirahari bose se azigeze mu rugaga sanga sari mari ariko nakubashye nk'umuntu uri harugo batubana cyane yavuga nta kibazo sibyo byakivuga siwe data buje se ese tutaravo ya kibazo nkifite na nobo ngo ntago uramenye aho amafaranga yange buryo byagenze yagiye kakubwire rero wa mwana we urabona uracyara umwana biriya bintu nari amafaranga ngiye ninze kumenya ko bahari tuba baraje ngiye mbari bigaragare ko iriya gahunda yose nta na kimwe kintu nzi nese tutavu ikintu nshaka kumenya kugeza ubu ngubu bajya kwibara amafaranga wari uri hehe kimwe nari ndi muri rwinshi umudamu wanjye yarampamagaye ambwira ko umwana arwaye njya gushaka miti yo bigaragara ahubwo ko niba kuko byaranabayeho kuko ndetse njya nemera ko ayo mafaranga yari ari mu rugo niba byaranabayeho ashobora kuba atwaye n'umuntu wari ubizi usanga ahita ajya aha amafaranga ari utekereje neza se hari nkasangahe nari nashanganye ukiba ariko hari mu masaha 9 saa 10 gutyo oya aho ngaho urambeshya aho ngaho mbwiza ukuri hari sanga hemenye igihe nkubwiye nyine nari nsohotse nacanganye ukiba mu mwana ararwaye urumva ntabwo nibuka amasaha neza ariko hari saa 9 gutyo saa 10 iki ni ikibazo cyanjye kandi akomeza nkora iperereza ariko ugomba kandi nawe ndari gushyiramo tutaravu ari nshyiramo gutese kera biganire na gakabuja musobanurira uko byangendekeye ikibazo cyanjye cyararangiye kuri ariya mafaranga kuko sinjye nyine yazi wenda iyo ndakuba mfite akanunu kayo wakishyiramo ariko ari amafaranga sinzi ibyayo ntabwo byumvikana tutaravu ngo umuntu araza akinjira mu nzu akagira ati agatira amafaranga mu buhe buryo wushinzwe iki wari uri hehe ariko mu cyo shinzwe ntago mba shinzwe njya amafaranga ati amafaranga ntago ngiye mu gitondo ntago bazaba gucunga iri yanzu wapi eh ushinzwe iki cyo shinzwe gucunga umugore w'uri ya mugabo ntagira hajya eh ikintu cyabayeho nuko kurangara gusa nkashaganye ukirwa kuri ko yambwiye ku mwana rwaye ariko cyo cyo amafaranga ntacyo nari nzi ayo amafaranga se waba warigeze uyambwira ku buryo umunsi waba nkura yiperereza tutaravo ya hari ikintu ndi kumva ndashaka umenyeraho amafaranga yanjye yagiye sibyo mu buryo bubiri ariko urinda wambaza amafaranga yawe yagiye wari wayanyeretse ahubwo ubundi uri munsi wambaza amafaranga ahubwo wari ndanayazi tutaravo ya ndagira ngo ngiye nko iminsi ibihe kuba namenye amafaranga yanjye ahantu ari bitari ibyo ingamba ndi bufate n'umwanzuro ndi bufate ubyirengere niba ngombwa kandi nakwirukana nabyo bimenye abana b'iki gihe kuko uragirukana se wampaye akazi abana b'iki gihe mugasuzugura koko uzi ko mfite abana bangana nk'ayo bagira muri batanu none we uragirukana utaramaye n'akazi wabanje ukamenya niba warigeze umbwira ayo mafaranga niba warigeze agera muri rwaruko simbizi uyu munsi uramaze amafaranga nkande wampaye akazi rwaruko si urwawe njye uyu munsi ndi yarakubira bose sawa ndagufatira icyemezo kandi kiragukomerera ntabwo bishoboka abana b'iki gihe ntabwo sinzi impamvu mutajya mumenya abantu babyaye ngo ube icyo cyo nyine ubundi wakagombye ahubwo kuba ari wowe niwe ushakishije amafaranga njye sinakagombye kuba ndi muri gitsoga aho gushaka amafaranga umukozi cyangwa uri kumpa amategeko ngo njyewe muri ruriya rugo mbona wowe uri umwana nyine ntacyo ugomba kumubaza muri ruriya rugo uyu munsi ndipotinga kwa data buga wenyine ndipotinga iwawe hari icyo utazi rero
ha ariko ari amafaranga byo muzakurikirana neza ro cyari n'umusore ushaka kuzabenya trace yayo niba kuko yarahari sekibi sekibi we warame mukiye narimbayo nuje n'umuryango wanje narubahwaga umuryango wanje warashe uransenya urandimbuye sekibi ntabwo nubwo nakureze ariko singe ukubyara papa uvuze ngo iki ngo oya papa bishoboka bite se nagaribyo ushatse kwivuga ko ngiye na rusara tutavukana aka ka box karimo ikintu nakugeneye uri kumva ye kandi ndashaka ko nibamara kukaguhereza ugenda ukabike neza igihe uzawumva ufite amahoro utuje ufite umutima utuje uterereye urimo uranyumva uretse mbanze mubwire igihe uzawumva ufite umutima utuje uterereye uri kuyumva ufite amahoro mu mutima ubumva utuje uzagende wiherere ugafungura ujye wareba icyo nakugeneye ku buryo nyuma yaho twanahindanze urusaro tumubwira tuzana ku gasanduku tugapfundure turebe ikintu kirimo umwana tunaniye neza mu rugo ariko tuguciye mu ijambo burya Misheli ntabwo yakoze neza pe umukunda atakoze neza rero niba yari yagize ateganyiza abana yagomba kuko umwana n'undi abana bose ni bamwe ni wowe uri kuvuga ngo n'uburenganzira bwe mbese mama gute atari uzi kariya gasanduku kari mu iki Sinari narakubwiye ko utazajya urenga hano